Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome Zaburi 102 murongo wa 14 kugera ku wa 18. Haravuga ngo uzahaguruka ubabarira Siyoni kuko igihe cyo kuhababarira gisohoye. Ni koko igihe cyategetswe kirasohoye, kuko abagaragu bawe bishimira amabuye yaho, bababarira umukungugu waho. Bizatuma amahanga yubaha izina ry'Uwiteka, n'abami bo mu isi bose bakubaha icyubahiro cyawe. Kuko Uwiteka azabasannye i Siyoni, kandi abonekanye icyubahiro cy'ubwiza bwe. Yitaye ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero, adasuzuguye gusenga kwabo. Amen. Nubwo nasomye hejuru kuva ku murongo wa 14, ndagira ngo twibande cyane ku murongo wa 17 n'uwa 18. Kuko Uwiteka azabasannye i Siyoni, kandi abonekanye icyubahiro cy'ubwiza bwe. Yitaye ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero, adasuzuguye gusenga kwabo. Haleluya. Reka dusenge. Ubwire Imana ngo Mana, mu mbabazi zawe wihane. Turacyakoresha imbabazi z'Imana. Ngazahaguruka ababarire Siyoni kuko igihe cyo kubabarira kigeze. Turi mu mbabazi bakundwa, igihe cyarageze. Kristo yaraje, turababarirwa. Kristo yagiye ku musaraba amena amaraso ye, turababarirwa. Kristo yarabambwe, turababarirwa. Kristo yabyisizeho, n'umugisha ukomeye. Reka rero dusenge, ubwire Uwiteka ngo nsana. Nyuma yo kwihana nta rubanza. Ubwire Uwiteka agusane, ngo kuko azabasana i Siyoni. Wihagurukiye gusana i Siyoni, nawe yasana umubiri wawe, yasana ibitekerezo aho wari warasenyukiye, yasana amarangamutima. Bwira Uwiteka iki gitondo ngo nsana. Senga isengesho, reba ahantu hose, niba ari amaguru asenyutse, niba ari umuryango usenyutse, niba ari urugo rusenyutse, bwira Uwiteka ngo nsana. Kandi ubwire Uwiteka ngo abonekane icyubahiro cy'ubwiza bwe. Icyubahiro cy'Imana iyo kimanutse, ibintu birakoreka. Icyubahiro cy'Imana iyo kimanutse, abadayimoni barahunga. Icyubahiro cy'Imana iyo kigarutse, kirarwana. Icyubahiro cy'Imana iyo kigarutse, turashayininga. Haleluya, twuzura izindi mbaraga. Kandi asoza avuga ngo yiteye ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero, adasuzuguye gusenga kwabo. Ntawe Imana itumva twihanye. Mu kwihana birashoboka, mu kwihana biracyakunda. Haleluya. Dushyize hejuru izina ryawe Mwami Elohimu, ndagushyira hejuru. Wa munyembabazi wowe ubabarira ibyaha bigasibangana, ndagushyira hejuru Uwiteka. Niryo zina ryawe. Uwiteka niwe mbaraga zacu. Uwiteka niwe gitare cyacu. Uwiteka niwe byirato byacu. Uwiteka niwe mungeri wacu. Uwiteka shimwa, shimwa, shimwa aka kanya, shimwa uyu munsi, shimwa gitare, shimwa kubw'izuba, shimwa kubw'inyenyeri, shimwa kubw'ibyo waremye, shimwa kubw'amazi waremye, shimwa ubwenge wahaye abantu, shimwa Mwami wo imibiri waduhaye, shimwa, shimwa amaso, ururimi, ingingo dufite niwe tuzikesha. Shimwa kubwa byose. Haleluya. Turagushimiye guhumeka ku buntu. Turagushimiye neza yawe utugiriye. Turagushimiye Papa gukora kwawe. Wagize neza kutwemerera kubaho. Nyemerero uyu munsi rero Papa, amaraso yose natunyuremo, twuhagire rwose. Uhagira mu mibiri yacu ibyaha byari bigendagamo, icyo twaregwaga cyose mu ngingo zacu. Uhagira Yesu mu bitekerezo yacu, mu mirebere yacu, mu mikorere yacu, mu mwuka wacu, ku mazina yacu. Icyaha cyose cyari kiriho kitubabarire, gihanagurwe n'amaraso yawe Yesu. Turihanye, duteze ibiganza, tubabarire. Biracyashoboka Mwami, kandi amazina yacu yozwe, hagumye arindwe mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Icyatuma utatwishimira cyose gihanagurwe. Turihanye, tugirire ubuntu. Nubwo abantu baba bari mu itiro baryamye, hari aho twisangaho ibyaha, tubabarire, bidukureho, bitwozeho, bihanagurwe burundu. Haleluya. Kristo turagushimiye. Ndagushimira Yesu Mwami w'abami ko wampesheje imbabazi. Ndagushimira Mwuka wera w'Imana kugenda ufasha umunsi ku munsi. N'ubu nshuje mu mwuka ngo mpumeke ku buntu. Shima Mwuka wera w'Imana. Kasenze Yesu ngo dusane igitondo, dusane Mwami, sana imitima yacu, sana ibyacu byari bisenyutse, sana Mwami muri twe, sana mu ngingo zacu, sana mu buzima bwacu, sana mu mibereho yacu. Yesu aho twari twononekaye, dusane Yesu.
Haleluya. Kandi muri uko kudusana manura icyubahiro cyawe, manura ubwiza bwawe mwami, budukorere. Dusutse icyubahiro cyawe mu nzira zacu zose uyu munsi, dusutsemo icyubahiro cyawe ngo wigaragaze, dusutsemo icyubahiro cyawe mwami ngo wongere ukore, dusutsemo icyubahiro cyawe Yesu ngo wishuri bihishwe, dusutsemo icyubahiro cyawe Yesu ngo wiyubahishe. Icyubahiro kibi cyawe, turazi ko wumva gusenga, turabigushimira, turazi ko ntawe usuzugura, turabigushimira, turazi ko wari uteze ibiganza uturindiriye nk'abana bawe, turabigushimira. Shima Mana yumva gusenga. Ni kenshi twakubwiye, ni kenshi tuzinduka imbere ya buri gitondo, hari ibyo twagusabye, hari aho twagushimiye, hari aho twagutambiye, hari aho twahimbaje, hari aho twaguhaye raporo. Buri kimwe cyose uhora witaye ku gusenga kwacu. Ubwoko bwose twakoze bw'amasengesho waratwumvishije, hari aho wadutabaye, hari ibyo tukirindiriye, hari aho uhagararanye natwe. Niki twagushinja? Ntacyo. Uri Imana yumva gusenga, ndetse witaye ku gusenga kwacu cyane. Ndetse mwami, amatwi yawe hari ku byo tuvuga, hari kugusaba kwacu, hari kugutaka kwacu, hari kukuvuga kwacu mwami. Nubishimirwe, nubishimirwe. Mwuka warushimwe kudufasha, ndetse ukaniha iminiho itavugwa ku bwacu. Unyemerere uganze, ukore unihe n'ibyo tutavuze. Fatanya natwe gusenga uyu munsi. Umva gusenga kw'abera, buri wese aho arasenga, wumve gusenga kwacu. Haleluya. Urakoze Kristo, turagushimiye karo wabiduhesheje. Icyubahiro n'ikuzo bikugarukire uyu munsi, uganze utegeke, ntaba ari twe ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro. Dusutsemo kubabarirwa, dusutsemo ubuntu bw'icyubahiro cyawe kuri buri saha y'uyu munsi. Tugendere mu cyubahiro cyawe, tuvugire mu cyubahiro cyawe, kandi ubwiza bwawe butugaragareho, bugaragare mu mwuka wacu, ubwiza bwawe bugaragare ku masura yacu, mu byacu, ubwiza bwawe tububone mwami. Haleluya. Urakoze ko ari wowe uduha ibyiza. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amen. Amen. Shalom. Yesu abarinde.